Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Abantu mwese turabashuje aho muherereye. Niyo mpamvu dutangiza gutyo nyine kugira ngo abari ninjoro biyumvemo n'abari ku manywa biyumvemo. Twebwe hano turacyari mu gitondo n'imbere ya saa sita. Nizere ko aho muri mumeze neza, ko muryohewe n'ubuzima, kandi niyo waba utaryohewe n'ubuzima nyine. Ubwo nuko nkuko bimeze, ubundi tuba kuri round table. Ni meza y'ikiziga iguma izunguruka bikakugeraho, ugafata ibyo ukeneye cyangwa se ntunamenye ko byakugezeho, bikagucika utamenye ko byakugezeho. Ni hatari. Nitwa Mugwiza Jerry, iyi ni Icon TV. Ukurikiye banza ukore subscribe, hanyuma tujye dukomeza tugendane. Haciye iminsi tutari kumwe kubera ibintu ndimo, nsigaye kuboneka bingora kubera impamvu zitandukanye. Hanyuma nyine simpuze na cameraman igihe cyo kuboneka, bikanga ko tubonana, ariko mba mbazirikana. Rero ndabasuhuje cyane mwese abari mu Rwanda, abari muri Afurika, abari muri Aziya, abari muri Australia, abari muri Amerika na Canada, abari mu birwa n'abatakiri hano ku isi ariko bayivuyeho baharanira amahoro. Ndabivuga neza, je dis bien. Abantu bayivuyeho bifuriza abandi byiza, bakunda Imana, kambivuge gutyo, kuko buri ukunda Imana ubukunda n'abantu bayo, ubukunda n'ibyaremwe. Abantu byari bimeze bityo nabo ndabazirikanye, abo bitari bimeze gutyo nabo n'uwiteka nyine ni uzabaha imbabazi, cyangwa se wenda akabafasha kubaha iyindi second chance cyangwa se andi mahirwe yo kugira ngo bakosore ibyo bavuye hano badakosoye. Ibi ngibi nabaga ari abantu benshi twabyemeranyaho, ariko niko bimeze buriya. Ushobora gusanga aho ngaho uri mu mahirwe ya gatanu, ya gatandatu, ya karindwi kandi hari inshuro runaka utagomba kurenza. Izo nshuro zazashira uharwa amahirwe, ugaruka uba umugome, ugaruka uba umutindi, ugaruka uba umurozi, ugaruka uba umuhemu mu buryo butandukanye, ugaruka uba umusambanyi, ugaruka ukaba donc ayo mahirwe ukazagera ukayamburwa, ukazahinduka ikidayimoni cyanyuma. None se reka mbabwire impamvu ngiye mbyizera gutya kandi nkabyemera. Bon, ntabwo ari uko wenda nize muri buddhisme gusa, muri no muri hinduisme, ntabwo ari icyo cyonyine, ahubwo ni uko ngenda nsoma cyane cyane bibiliya, ngenda mbona amastori asa nk'ayisubiramo. Ugasanga ibyabaye kwa Yakobo birajya gusa neza neza n'ibyabaye arya Yakobo niwe wabyaye Isaka, birajya gusa neza neza ibyabaye kwa Isaka biragenda bigahura n'ibyabaye kwa Yakobo, bivuze ngo biba ari ibintu bigenda byisubiramo byisubiramo byisubiramo. Rero byumvikane ko ni roho ziba zafashwe zigasubizwa mu mubiri, ukitwa irindi zina ariko uri wa wundi wahozeho n'ubundi, kuko umubwiriza yarabivuze neza ngo kuri iyi si nta gishya gihari, kuri iyi si nta gishya gihari. Ibi ngibi ndabivuga bitewe n'uko ejo nari ndimo guparikura amaposta abantu baba bagiye bashyiraho, mbona abastare cyangwa se ntabwo ari abastare komputera, abantu bafashe amafoto yabo bakayahuza n'ay'abakurambere babo. Urabona twebwe wenda dutangiye gufotora vuba ngara abafotoye kera, ugasanga afite nk'umuntu we wo mu 1800. Igihe uwo muntu yari wo mu 1800 yari afite imyaka bamwe, meme si ifoto imwe ari en couleur indi ari noir blanc, wakwemeza ute ko abo bantu nta kintu? Donc kuki mwumva ko duhererekanya amasura, tugahererekanya ibiri muri ADN, ntiduhererekanye no mu buryo bw'umwuka? Kuki mubyumva gutyo? Ibi ngibi ndagira ngo wenda bibe n'igisubizo ku bantu bamwe bahita bavuga ngo Satani arakaze shaho, ngo ni umurozi, ngo ni umugome, ngo kandi yabayeho kera mbere yacu, ngo yamye ari umushukanyi. Uzi gute wowe kutabayeho? Wabayeho, ahubwo ibyo barabiguhisha kugira ngo utabasha kumurwanya neza. Ikindi wenda nje cyane no kuri Yesu, nje cyane kuri Yesu, kuko abantu benshi
tujya dupfa yuko ngo ntaza ngo mvuge ngo Yesu ashimwe ngo Yesu ahimbazwe. Yesu uyu nguyu Yesu uzi donc Yesu uvuga. Yesu uvuga no wabwiwe n'abaromani. Ni kimenyimenyi abayahudi bene wabo ntabwo bamufata nkuko bamufata. Donc uko bamuhawe n'abaromani ntabwo byigeze bikunda ko bajya kubishukisha abayahudi kuko bo abayahudi bo bari navuga se ko barafungutse bazi neza icyo bisobanuye. Kuba umuntu yaza akakubwira ngo uriya ngo ni igitambo cyawe ngo aragutambiwe. Abayahudi ibyo ngibyo barabizi. Bazi neza icyo igitambo bisobanuye kandi bazi neza ko Imana idashaka gufata umuntu ngo imutambire abandi. Ntabwo ibyo ngibyo bibaho. Ibyo nibyo babashutse niko nabivuga. Now Kristo Yesu igihe we yazaga yazanye inkuru nziza azana n'inyigisho zagombaga kudufasha kuzageraho tugashyikira ubumana bwa nyabwo. Kwari gushyikira ubwo bumana bwa nyabwo guti nuko twari kujya tubwira dayimoni ngo va muri uwo muntu ntabwo aho ngaho ari mu buturo bwawe dore shogoshura ubuturo bwawe ni haramu mugana w'ingurube nkabonye uko yabigenje ubuturo bwawe ni haramu mugana w'ingurube genda ujye hariya mu ishyamba ujye kuzengerezanya na biriya biti abantu bareke cyangwa se jya mu mazi cyangwa se nyine akabyohera kuko ni imyuka ntabwo ari ibintu bifatika ariko yabanjije no kuvugana nabyo nyakuvugana nabyo akabibaza ngo urinde uri kumwe nande muri bangahe n'ibindi izo tekinike mwarazihishwe nanjye ndimo twarazihishwe nyine twarazi hamwe twarazangishijwe ahandi nyine twarazihishwe tout simplement hakoreshejwe nyine inyigisho ziyobya noneho urimo kugerageza kuzana izi nyigisho kugira ngo abantu babimenye bikwitwa ko ari urimo kuyobya abantu ariko kugira ngo uzabi kugira ngo abantu bazabisobanukirwe byafata hari nk'ibinyejana se ariko ntabwo ntekereza ko byafata ibinyejana kuko MC ikinyoma kiba cyafashe ascenseur kikazamukira muri ascenseur muri ascenseur ndatekereza ko ukuri ko kutazafata igihe nk'uko ikinyoma kimaze ikinyoma muri kucyigishwa kuva muri za magana ngahe urumva barakubwira ngo ni urugero nka madina ya nayango yavutse ngo mu gihe iki n'iki ngo iri dini ngo ryavutse mu gihe iki n'iki ukumva n'imyaka myinshi mu by'ukuri ishize wana niyo wabyihorera igihe yashingiye ukabyihorera ukaza wenda hano iwacu uhita usanga icyo bita icyo baje bita inkuru nziza kimaze imyaka 150 kigishwa abantu mu gitondo na nimugoroba mu gitondo na nimugoroba mu gitondo na nimugoroba rero aha ngaha niho mu isengesho rya Brasenal gita dauri mu ijurura muri rya sengesho nyine rya kinyarwanda niho bavuga ngo uturinde umurozi uturutse ishyanga turinde umurozi uturutse ishyanga umurozi uturutse ishyanga uburyo azamo mwarabwiwe cyane mwabwiwe ko ari marayika w'umucyo donc ari marayika w'umwijima wihinduye marayika w'umucyo donc satani azihindura marayika w'umucyo murabyakira murabyemera noneho muranabikorera muranabirwanira murabishyigikira mubyubakira amazu mubishyiriraho za gahunda zitomoye neza ubu byageze no muri interineti ni ukuvuga ngo bifite gahunda ubona ko nyine bishobora kwigaragaza neza ko atari umuvurungano kandi koko ukagira ngo ntabwo ari umuvurungano ariko ni umuvurungano urenze impamvu ari umuvurungano urenze ni uko bizaza bikwiyereka nk'imana bikakwiyereka nk'ibikorera imana bikakwiyereka nk'ibivuye ku mana ariko wacengeza amajisho neza wacengezamo amajisho neza warunguruka neza ugasanga nta hantu bihuriye n'imana ni business ariko business nta nubwo wenda yakabaye ari mbi ahubwo kibazo ni ukuvuga ngo business yo kugurisha ubugingo bwaba ariko si ubugingo buriya babugurisha bakabishobora yo kugurisha roho z'abantu
kugurisha roho z'abantu no kuzi no kuziyobya mu buryo bwose bushoboka abantu ntiyamenye inzira y'ukuri n'ubugingo bakagombye kunyuramo ngo bagere kuri bagere kugakiza kanyako Yesu wanyawe baramufashe baramwishe nk'uko bivuga bamwe bakavuga bati wowe yanago yanapfuye ahubwo umusaraba we watwawe n'undi muntu hanyuma umusaraba umaze gutwarwa n'undi muntu we aratoroka ajya kwibera muri Amerika y'Amajyepfo niho yasaziye c'est possible aussi kandi so bwa mbere ibyo bintu byaba bivuzwe ikindi bari abantu bo muri kiriya gihe bari bafite uburyo begereye ubumana ku buryo ebana kuba yaguruka kuba yava kuba yava mu gace runaka akajya mu kandi byari ibintu byoroshye cyane mujya mubyumva ku bantu bitwa ba Ruganzu byajyaga bajyaga babikora ba Ruganzu bajyaga babikora akava mu gace akajya mu kandi akoresheje nyine technique se niba ndiko nabivuga technique cyangwa akoresheje ubu muraje muvuga ngakoresheje ubukonikoni wapi akoresheje nyine ubwo bwenge hari ibyo bita levitation levitation se lever kuba wa kuba wakora ibintu byose kuba wanaguruka kuba donc hari uburyo abantu bari bateye cyangwa se bakoretse bicyo gihe bari begereye ubumana ku buryo no kuba yafata umwanya akabyihingamo akabikora akihuza n'imbaraga zisanzure anga ndabisobanura neza akihuza n'imbaraga zisanzure kandi izimbaraga nazo zikamwumvira bitewe n'ubutagatifu arimo buriya impamvu ibintu byinshi tubikora bikatunanira cyangwa se tugahora tugahora wenda muri bya ndi mu minsi ishize nakomojeho byitwa karande n'ibiki nuko biraza byatugeraho bigasanga hari ubujiji runaka dufite kubijyanye no gukora icyiza cyangwa se gukora ikibi twarabivangavanze kandi twavangiwe cyane n'abatubwiye ko batuzaniye agakiza noneho zambaraga z'ijuru zakabaye zigushyigikira zigahita zisanga nawe ntabwo woroshye ntabwo uri serious Yesu sanze utari serious rero hari imbaraga z'imyuka mibi ziba zarakujatiye zigufite izi mbaraga z'imyuka mibi rero ukuntu bimeze niba nabivuga gute ni ukuvuga ngo mwisanzure ubundi ukuntu bimeze niyo mpamvu babona mu mugongo muri kiriya kimenyetso dufite cy'ingara ni umugongo wa ngondo bizenguruka ari umukara n'umweru nkuvuga ngo mwisanzure harimo imbaraga z'icyiza harimo n'imbaraga z'ikibi izi mbaraga z'icyiza ziri iburyo n'imbaraga z'ikibi ziri ibumoso ntabwo bijya birwana ntabwo bishobora kurwana ntabwo birwana nk'uko mubitekereza mwebwe ahubwo wowe muntu ni wowe ufite muri wowe ububasha buzikoresha cyangwa buzimanipira se ububasha bwo kuzikoresha kuzikoresha ibyo ushaka voilà kuzikoresha ibyo ushaka igihe rero waba ushatse gukoresha imbaraga z'ijuru ngo zigukure mu bibazo aho hantu bashaka kukwicira nk'uko nyine icyo gihe Yesu bamushakaga ufite uburenganzira bwo kubwira imbaraga z'ijuru zikaguterura gutya zikakujyana zikagutereka ahandi hantu hanyuma ariko ntabwo ibyo ngibyo bishoboka igihe hari imbaraga z'ikibi zigufite kandi tubwirwa yuko Yesu nta cyaha yigeze akora mu buzima bwe bwose mu buzima baduhaye muri bibiliya baduhaye avuka uko byagenze abanyarwenge batatu bakamusura hanyuma batubwira aho na ngaho naho ntabwo baduhaye byinshi cyane ariko yari akiri mu maboko ya nyina Mariya hanyuma bigeze ku myaka cumi n'ibiri batwereka aburana n'abatambyi mu rusengero iwabo bamubura n'ibiki hanyuma
kuva icyo gihe iwawa muburira mu rusengero yagiye kuburana n'abatambyi ntabwo twongeye kumwumva ntabwo twongeye kumva ibyo cyane twamvise nyine ageze agarutse kuri 29 abatizwa na Yohana umubatiza iyi nzira yari itangiye icyo gihe Yesu nyine yaratangije iyo nzira yo kugira ngo abantu bajye bamenya mu by'ukuri ibyo bahangana nabyo ibyo ari byo ni nabyo bamwe bamubajije agiye kuzura umuntu agiye kuvura umuntu kuvura umuntu wari ufite ikibazo mu kumuvura se cyangwa kumuhumura wari ufite ikibazo cy'ubuhumyi angije atoba kondo aramuvura arakira ashyira ku maso ye nyine aramukiza amaze kumukiza baramubaza bati se uriya ni wowe wakoze icyaha cyangwa n'ababyeyi be bagikoze bisobanuye yuko ingorane ziba hano ku isi ibibazo bihaba wahera kuri ibyo ngibyo by'ubumuga wahera kuri ibyo ngibyo by'ibyaha waboneye ko n'abitwa ba Mariya Madalena yabakijije ikabakuramo imyuka y'abadayimoni bagahinduka abagore bazima ntabwo ijya kwitegereza usanga idini ryo iyo rijya kuvuga ngo iyo rivuga umuntu riravuga ngo nta muntu ngo ushobora gukiranuka ngo nta muntu ushobora gukiranuka ntabwo biba byemera babahita bavuga ngo ntabwo dutunganye ese kudatungana ni ikintu washyira imbere kudatungana ni ikintu washyira imbere oya kudatungana ntabwo ari ikintu washyira imbere bitewe n'uko kudatungana cyangwa se gutungana ni amahitamo ya buri muntu ariko agafashwa n'iki rero sasa hano hano noneho mbakuriye n'inzira ku murima munabimenye mubimenye niyo mpamvu ngiye nkoresha imiti ya kinyarwanda mu kuvura ni ukuvuga ngo hari ibiti nk'uko ubona umuntu avuga ati iyo unyweye amata urabyibuha cyangwa se iyo unyweye isukari urabyibuha aho ni mu mubiri iyo unyweye romare hari ukuntu memuwari igaruka wari watangiye kujya wibagirwa iyo uriye sezame ubwenge buragaruka ndagira ngo mbabwiye ko hari ibiti ukoresha swati ushaka kugira imibonano mpuzabitsina nyine hari abantu bayikora ikanga kandi mu by'ukuri iruhura hakaba hari abandi ushaka kuyikora mu buryo cyangwa se uvuga uti njye nta buryo mfite bwo gukora imibonano mpuzabitsina bityo sinshaka no kubishaka ntabwo nshaka kubishaka ahangaha hari ibyatsi anafrodisiac ukoresha ukabaho utajya ukenera imibonano mpuzabitsina ngo bikuraze inshinga byansuri biganahuza n'imyaka wenda umuntu aba agezemo cyangwa iki ariko ukabaho mu buryo uhuza n'ubushake bwa Nyagasani ubushake bwa Nyagasani ni uko abantu babaho bahuza ibitsina ni uko abantu benshi babivuga bagahita bavuga ngo he nguzanye uburaya nguzanye ngo ibishitani ngo ukunda kuvuga ibishitani oya abantu Imana yabaremye iravuga ngo umuntu nakwiriye kuba wenyine kuko niko tubibwirwa sibyo ariko igihe byashitse kubera ingaruka zo ku isi ufite uburenganzira bwo kunywa amata umubiri ugashyuha cyangwa se amata ukayihorera umubiri ntushyuhe ufite uburenganzira bwo kunywa romare umubiri ugashyuha cyangwa se ukayihorera ntushyuhe ufite uburenganzira bwo gukoresha kamomi ufite uburenganzira bwo gukoresha lavande ufite uburenganzira bwo gukoresha nenifar ziriya amarebe ukagenda umenya ibyo ukoresha kimwe ku kindi kandi ibintu bigakoreka cyane cyane ko ari wowe ubitegeka ni wowe uvuga ngo ndabitegetse bimere gutyo iyo uvuze ngo ndabitegetse ntabwo uba ubitegetse gusa kubera ko ari mu mbaraga zawe bwite ahubwo hari imbaraga z'umucyo cyangwa se imbaraga zisanzure z'ijuru imbaraga zikiza ziza kugufasha muri icyo kintu kugira ngo
ubeho koko wumva ufite umutima utagucira urubanza ariko ntabwo ari ukujyara ngo uvuge amasengesho gusa uvuge mu ndimi uvuge bwake bwiriwe bwaramutse ngo ibyo ngibyo ngo birahagije ngo hanyuma ngo wizere izina fine izina bitewe n'uburyo abantu bamaze kuryishushanyamo rishobora kugufasha ariko ni benshi uzasanga ashobora atari ukubera yuko mu by'ukuri atari ibyo yifuzaga ahubwo akate hariya aririmbe azamure ijwi arihanike nagera hirya inyuma usange byarindi yavugaga bitandukanye cyane n'ibyo agiye gukorera muri runo ruhande atari uko mu by'ukuri yahisemo kubaho ubuzima bw'inkubwe ebyiri nk'uko njya mbivuga ahubwo ari ukubera ko nyine ntabwo arasobanukirwa imbaraga yifitemo we bwite ngo izo mbaraga zize kuza kumufasha guhagarika cya kintu cy'umwuka mubi umugendaho ahubwo arashaka ko hari umuntu umuhagarikira icyo kintu kandi uvuye hanze ye hari n'abandi babivuga ukumva bivuze mu buryo usa naho uri komike gushekeje mu by'ukuri ngo ugomba kuba utunze Yesu utunga Yesu sinzi iyo mvugo abantu benshi barayiharaje kuvuga ngo ugomba kuba utunze Yesu ikintu umuntu atunga ni ikintu ujya kugura ukakizana cyangwa se ukajya cyangwa umuntu akakiguha cy'impano ukagitunga donc igitungwa mu kirundi bita bisobanuka neza igitungwa ni itungo nyine none se ukeneye gutunga Yesu cyangwa ukeneye kumenya Yesu wavukanye nawe cyagije wari utaramenya ubwenge ukaba waravukanye kimwe cyo ufite marayika murinzi uwo ni umwe sibyo ufite marayika muyobozi hari n'abamarayika bagutumwaho baza kukubwirira ibintu bimwe na bimwe babikubwirira mu nzozi ibindi babikubwira mu bimenyetso ibindi bakabikubwirira mu no muri bagenzi bawe burya byakoreka kuko hari ikiganiro cyangwa se hari filime ndimo kureba kandi ndashaka gufata umwanya nkazayibaganirizaho ariko mbere yuko nyibaganirizaho reka mbabwire iki ngiki conversation avec Dieu niko cyitwa icyo gitabo nabashije kureba filime bisa nk'aho biri resume ariko ndashaka kuzafata pdf yacyo nkayisoma neza nitonze nuko umwanya urimo kugenda umbana mukeya conversation avec Dieu uvugana n'imana ariko ntabwo uvugana n'imana bimeze nk'aho ari amajwi adasanzwe agusanga aho uri aho ngaho ni ukwitonda cyane ngo kuvugana n'imana bitubaho on est constamment en conversation avec Dieu duhora tuganira n'imana ahubwo nuko abenshi tutabimenya mu gihe uri kuganiriza abana bawe uri kuganira n'imana kuko hari imana ibarimo ubu ugiye kuvuga ngo ngubwo imana zaba zibaye zingahe kandi aha ngaha mwiyibagiza yuko na bibiliya ivuga ko turi utumana si byo se rero niba imana iri muri buri muntu nuko tugomba kugerageza kubanirana neza kugira ngo ibiganiro byacu bihore biri conversation avec Dieu sinzi niba ngaha twumvikana neza rero ni ukuvuga ngo kwa kundi umuntu aza akakubwira ngo ugomba kuba utunze Yesu iriya mitambona ari wa Yesu nyine nimbwira ngo ngomba kuba ntunze Yesu ubwo ndahita mbona wa Yesu tuzanirwa kandi hakagombye kuba hariho Yesu tuvukana Emmanuel Imana turi kumwe ahubwo dutangira gukura igakurwamo na bya binyoma aha ngaha turumvikana igakurwamo na bya binyoma by'umubi bya sekibi ushaka kudutwara ushaka kudutwara mu birato bye niko bimeze kuko hano uvutse utunganye kandi murabwirwa kenshi ngo abana ngo barango baba abamarayika sibyo uvutse utunganye ariko hari n'abandi bemera ko
ubwo nabo bari muri uwo murongo nyine hari nabemera ko buriye umuntu avutse ngo atari mutagatifu ngo ahubwo buriye umuntu avutse ngo avukanye cyaha cy'inkomoko bavandi koko cyaha cy'inkomoko urumva ko ari cyaha kintu kimeze nk'igitonga bashaka kuza kukubikaho bakakikubikaho ukakibamo nkumenye iriva nkumenye n'irizima kandi ibyo ngibyo biragenda bikava mu buryo bw'umwuka bikaza mu buryo bw'umubiri iyo bigeze mu buryo bw'umubiri ni hahandi nyine usanga abantu bamwe babaho mu bukene butajya bushira kandi bakabaho mu byaha bihora bibibasiye bitajya bishira abandi bakabaho mu ngorane zitajya zirangira kubera ko hari umuntu wabibasiye wabafasha abashyize ahantu byava ku muntu ku giti cye no ku miryango no kuki bigahita biza ku bihugu byamara kugera ku bihugu byamara kugera ku bihugu bigahita bitangira kukwereka ibihugu bifite supremacy n'ibihugu bifite basese niba ariko nabyita nyine kuba hasi hanyuma ibi bihugu biri hasi biratangira byumvire ibihugu biri hejuru bigende biburuhererekane gutyo kugeza igihe uzajya kubona ubone isi gutya umubi ayifite mateko yarayifashe mwanzi yafashe isi yayigize gutya arahagarara agakanda kuri buto abangaba bagahita baza kwica abana akongera akabareka gahenge gatoya akazongera agakanda kuri buto abangaba bagahita baza kwica abangaba ibyo ni ibiki ibyo ni ibiki niyo handi uzajya kubona ubone itegeko riraje irindi riraje irindi riraje irindi riraje mu gitondo nimugoroba mu gitondo nimugoroba none si ubungubu turimo turicwa n'inzara abantu bikabatangaza bagatangira gushakisha impamvu z'ibisobanuro bidashobora no kumvikana ntabwo ndi bujye mu bisobanuro birimo gutangwa ko baratangira isobanuro bamwe bakavuga ngo ni intambara ya Russia na Ukraine abandi bakaza bati oya ntabwo ari intambara ya Russia na Ukraine oya ni ukubera yuko byagenze gutya na gutya hari inganda zirimo gutunganywa mureke kwirirwa mubeshyana igihe babatwaraga mu kigare mukagenda matekwa mwaragiye mukinga isi imyaka ibiri sibyo ko atari hose mwakinze isi imyaka ibiri sibyo hari igihe nabwiye nti dore turafunze amajyepfo amajyaruguru burasirazuba n'uburengerazuba ibi muzabona ingaruka yabyo none se wagize yafunga aho ritagize ingaruka kugeza no ku bwonko niye uzi ko uyu munsi tuvugana uragera mu isoko saa kumi n'ebyiri ugasanga bamaze kurifunga birabasaba rero ko mwongera mugatanga n'amatangazo mukababwira ko bafunguriwe sibyo bakomeze nyine birinda icyorezo ariko mu kwirinda icyorezo bamenye n'ukuntu tugomba gukora ukuntu tugomba kongera umusaruro n'iki ibiciro bimaze kwikuba hafi gatatu muri ino myaka ibiri biriya bakoresha ngo mu kwa kane ngo kwa bibiri na makumyabiri ngo mu kwa gatatu kwa bibiri na makumyabiri na rimwe waretse tukagenda tukajya bibiri na cumi n'icyenda tukareba uko litiro y'amavuta yaguraga hanyuma tukayigereranya na litiro y'amavuta uyu munsi waretse tugafata ikiro cy'isukari cyaguraga 719 kikaba kigeze ku cyarindwi ibyo bintu byasaba ibintu byinshi urebye cyari ikiganiro gisa nkaho gitunguranyemo ukuntu ariko ntarwo abaganira ntibabura ibyo baganira washyiraho komantere ukatubwira uko wabyumvise cyangwa se uko ubyumva icyo nasorezaho ni uko tugenda dutwarwa mu kigare tugenda dutwarwa muri bavuze bategetse twemeye ukemera nk'umurambo niyo ingaruka nyine zigenda zigaragarira ingaruka kandi ntabwo zitinda kwigaragaza kuko rwose ukuntu iby'isi biboshye nk'imyenge ya supaneti y'urudodo rumwe gutya barujoboroyemo iki wagihita kigaragara rero tugerageze tubeho ubuzima cyangwa se tube ubuzima bushingiye ku kuri njye niko nabivuga tube ubuzima bushingiye ku kuri tuve muri iki kintu cyo kubeshyana
cyo kwirwa tutunyuza hano hoya byagenze uko mubeho ubuzima bushingiye kukuri umenye ngo ibintu ndimo gukora ese nibyo umutima wanje wemeranya nabyo ese ibintu ndimo kwemera nibyo umutima wanje wemeranya nabyo ese ikindi kiko ngikoze gutyo kingi kinka gikora gutyo ese nibyo umutima wanje wemeranya nabyo aha niyo amategeko ya maat agarukira ugahita usanga iyo umuntu yiyemeje bigira imbaraga kurusha ibyo umuntu ategekwa Kristo Yesu mwemeye mu buryo bwo kumenya ko agutuyemo atuye muri mugenzi wawe umwubahe umukunde hanyuma urwo rukundo mu rwubahane ndabashimiye cyane nitwa Mugwiza Jerry ini I Can TV.